twongere tubahe ikaze muri showbiz trend. Jacoby waramutse ute? Aramutse neza. Weekend yagenze ite? Weekend yari fresh. Ari fresh. Yari bimeze neza, nagiye no gusenga. Ntabwo nari mpaherutse. Zari bimeze neza cyane kabisa. Ndizera ko icyumweru tugitangiye ibintu ari iterabye ari neza cyane. Nawe ndabona umeze neza cyane, na Kapo hariya nawe ameze neza cyane kuri kamera. Yes, ni show busy trends nk'uko mumaze kubimenyera. Tugaruka ku makuru y'ibyamamare yaba yagiye agarukwaho cyane mu myidagaduro. Aho hasi kuri Rwasa turi kubona nimero ushobora kutwoherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukayandikira kuri WhatsApp, igitekerezo cyawe kikatugeraho ku nkuru zitandukanye tugiye kubagezaho uyu munsi. Hanyuma Jacoby, uyu munsi hibanze ibintu by'urukundo cyane. Abastari gahunda baracyayikomeje. Abastari gahunda baracyayikomeje. Kwigaragaza nyuma y'uko abantu benshi nyine bari kugenda babona imyaka ibasiga cyangwa se akabona nibwo buryo barategereje 2020 akabona 2020 ntibabone ntabwo icyo neza, reka tuzabikora 2021. None nayo tugeze mu kwezi kwa gatatu gushyira ukwa kane, nkabwira se ko mbona bikimeze gutya, umuntu azaguma muri reka twigane no kuba mu buzima turi kubona. Nicyo kintu mbona abantu benshi aba bastari by'umwihariko bari guhitamo, bari kubona ko nta mpamvu yo gukomeza gutegereza kuko ntabwo uzi igihe bizarangira. Agahita avuga ati ebana reka duhite tubikora. Reka nikore. Noneho kiranahari. Igikwe kirahari. Yes, show busy trends uyu munsi. Reka tuzihere ku musore yamamaye cyane muri muzika hano iwacu mu itsinda rya KGB, nyuma aza kuva muri muzika yerekeza mu itangazamakuru, nyuma ava mu itangazamakuru aza kwerekeza mu byo arimo, ari nabyo gikora uyu munsi. Ni akorera rumwe mu ruganda rwenga ibinyobwa hano iwacu. Nta wundi bamwita Rurangwa Gaston aka Skizzy. Mu mpera z'iki cyumweru yakoze nawe yagize atya ku munsi wo ku wa gatandatu, akubita ivi hasi yambika impeta uwo mukobwa amusaba ko tumaze kubimenyera iyo umuntu yambitse undi mpeta tugira ngo yateye ivi, ngo ku ivi se byari bimeze bite, ngo ku ivi rya Gaston byari bimeze bite, ugasanga ntiyanapfukame yaranahagaze cyangwa yicaye. Nicyo kintu kimaze kujya mu bantu benshi, gupfukama bagatera ivi. Si ubundi hari n'abantu batabivugaho kimwe Jacoby. Hari n'imyemerere, hari n'umustar turi buze kureba mu kanya, we imyemerere yiwe ntago rwose abikunda, ntabwo umwemerera ko atera ivi ngo asaba umukobwa ko bazabana. Yes, Skizzy rero, Skizzy yasabye uyu mukobwa witwa Nkundabose Clemence ngo bari bamaze igihe kirenga umwaka umwe bakundana, nyuma baza kwemeranya ko bagomba gukomezanya ubuzima bwose busigaye. Mu kubihamya rero, Skizzy nawe ahita amwambika impeta mu minsi ya vuba. Mu minsi ya vuba rwose n'ibindi birori biraza gukurikira, harimo gusezerana imbere y'amategeko, hakaza ibyo gusaba no gukwa wundi, bakajya n'imbere y'Imana bakabihesha umugisha, ubundi bagakomezanya mu nzira y'urukundo. Se ntubaze Jacoby, tutarava kuri Skizzy gatoya, ibintu byo gutera ivi buriya wowe urabyemera? Gutera ivi umuntu asaba ku bwanjye? Ubwanjye ntabwo mbyemera. Ntabwo ubyemera? Ntabwo uba wumva bagupfukamira? Ushaka muhagaze tu agahita nyine, kubera nanjye imyemerere yanjye ntabwo ituma mbyemera. Ntabwo bemera gupfukama? Ubwo wa muntu nyine ari kubyumva ko atazapfukama. Ubuntu buri wese agira uko abifata n'uko abyumva, ariko njyewe ntabwo numva ko ari ngombwa ngo umuntu apfukame kugira ngo umwemerere. Nanjye no kuba turi ahantu turi kumwe twenyine akabimbaza nkabyemera, ntabwo njyewe mba numva ari ngombwa itangazo ngo ateye ibi. Ni sawa, ni byiza ko habaho memories, wenda bakaza bagafotora cyangwa n'inshuti zanyu, ariko iteka ntabwo njyewe numva gutera ibi ntabwo. Ntabwo ubiprefera cyane. Gusa wowe wumva uzaritera? Aya
ntabwo eritsiye kandi mbabona je mba numva buriya ari ibintu biterwa wenda na feelings z'abantu ukuntu babanye urumva hari gihe abaritera ntabwo nabo blaming kuko buri wese afite uko imyumvire ye n'uko yemera ibintu n'abataritera nabo simba blaming ahubwo buriya je mba numva bishobora kuba ari feelings ziba ukuvuga uti uyu muntu ndamukunda cyane ndumva nshaka kumwubahisha bireseho uyu wubahishije umuntu ni ngombwa ngo upfukame nabyo mbisuzarite gusa njyewe ntabwo ari njye uziyambika impeta of course kuko azaba keretse ntuzaba tutabiganira cyangwa tutabivuganye ari ibintu byo gupfukama ntabwo mbikunda ntabwo bikunda yabyumvise ubutumwa bwa mugezeho reka twikomeze hari n'abantu bameze nkanjye ntabwo ye mana yanjye ubwo se gupfukama batwandikire batubwire natangiye kubona ubutumwa bwanyu bugufi batwohereze ubutumwa batubwire mwebwe gupfukama buriya murabyumva mute muzapfukama cyangwa ntabwo muzapfukama gutera ivi gusaba umukunzi wawe ko muzabana karamata ni ihame cyangwa se gupfukama kugira ngo abyumve cyangwa kugira ngo abyemere yes ubwo nawe baratwohereza ibitekerezo byabo reka tuve kuri Skizi na Clemence tubifuriza ko n'ibindi birori bisigaye bizagenda neza reka dukomereze ku wundi mutipe nawe ni umwe mu banyamakuru mugenzi wacu hariya ku icumi nawe yageze atya ni ku icumi yageze atya yambika umuntu nawe ntabwo yateye ivi bamwita Horaho Axel nawe yageze atya rwose yambika umukunzi we witwa Masera Nicole hariya ku Kivu rwose bari mu bwato amwambika impeta amusaba ko babana nabo amakuru mfite nuko rwose mu gihe cya vuba muri kubona ku mafoto ko byari bimeze neza nabo hariya aze numva Axel amakuru byagenze ubundi we yibaza gukunda azabigenze kuko nawe imyemerere ye ni umwana wo kwa pastor abantu bakijijwe rero gupfukama na gutera ivi ntabwo ubundi biba byemewe nyine bijyanye n'imyemerere y'umuntu nasengera cyangwa se ibyo ukuntu aba abyumva nyine byagenda abagatse noneho bizagenda bite nzabikora ne kugira ngo bigaragare ko nyine mwambike impeta ariko ntapfukamye inshuti ziwe nizo zamubwiye ati ariko jumani ushobora kubikora tu ntabwo ari ngombwa gupfukama buri gihe urabona ko n'abatapfukamye nabo biba bisa neza biba bimeze neza uyu mukobwa Nicole na Axel nabo bamaze igihe kigera ku mwaka bakundana uyu mukobwa akaba yarasanzwe aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu minsi ishize nibwo yari yaje mu Rwanda amafoto yasakaye Axel yagiye kumwakira nyuma yaho rwose yaciyemo n'ubwo ari icyumweru kimwe giciyemo gusa ahise amwambika impeta muri gahunda ihari amakuru mfite ni uko uyu mukobwa agomba kuzasubira muri Amerika aferi zose zararangiye n'ubukwe barabukoze ariko Axel nyine imyaka afite nayo irabimwemerera nagira ivuga nasikiza ariko nawe nagira ivuga bose buriya si bamwe bose imyaka bafite irabibemerera turabubaha cyane ugomba kubikora kwanya bikava mu nzira reka nabo tuzabifurize gukomeza kugira ibihe byiza kandi n'ibirori bisigaye bizagende neza na nyagasani azabubakire hanyuma nibutsa abantu bari kohereza ubutumwa bugufi ngo ndi kuguhamagara ugahita umupamo ireba dore n'ubu ndagukupfa ibireba twavuze ko ari ukwandika ubutumwa bugufi ntabwo twavuga ngo tunitabe telefone urandika kuri WhatsApp cyangwa se SMS yawe tuyisome mu kanya kahariwe nyine ubutumwa bugufi yego niko bimeze tuvuye kuri abo ibyo byamamare byambitse impeta byatangije umushinga wo gukora ubukwe reka dukomereze ku mukobwa wambitswe ikamba rya Miss Supranational Rwanda kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda ubundi Miss Supranational ni irushanwa riri mpuzamahanga rikunze kubera hariya mu gihugu cya Pologne kuva rero mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi n'icyenda irushanwa bahisemo ko
mbere yuko bazajya batoranya abantu abakobwa baryitabira ubundi mbere boherezaga abakobwa baraplayingaga bisanzwe bakaba batoranya muri buri gihugu noneho bahisemo kurivugura bavuga ati reka dukore ama branche ku buryo tuzajya tuba dufite abantu baduhagarariye mu Rwanda no mu bindi bihugu bigiye bitandukanye bakajya babanza bagatora bagakoresha irushanwa aho ngaho bagatora umukobwa ubikwiye hanyuma uwo mukobwa akaba ariwe bazohereza ahagarariye igihugu bahitamo kubikora gutyo rero kuva muri 2019 nibwo byatangiye hano mu Rwanda umukobwa witwa Umunyana Shanita rwose yes niwe yarabimeretaga niwe wambitswe ikamba muri icyo gihe muri uwo mwaka wa 2019 anaserukira u Rwanda mu marushanwa ya Miss Supranational International yabereye muri Pologne ku bw'amahirwe make yagarutse nta kamba afite mu mwaka wa 2020 murabizi ko hajemo icyorezo cya COVID ntabwo hashoboye gutorwa ndetse n'irushanwa ku rwego mpuzamahanga ntabwo ryabaye ahubwo muri uno mwaka nibwo hongeye gutorwa kuko irushanwa bateganya ko rizongera rikaba nabwo rizabera hariya muri Pologne hanyuma mu Rwanda ku munsi wo ku wa gatandatu ku mugoroba wo ku wa gatandatu navuye muri Amamara Showtime ndi kubabwira ko hagiye gutoranywa umukobwa uzaserukira u Rwanda muri Miss Supranational International ku masaha y'umugoroba rero nibwo hatowe uwo mukobwa muri kubona kuri screen zanyu akaba yitwa Umuratwa Kate Anita yasimbuye Umunyana Shanita ku ikamba yari amaranye iyi myaka igera kuri ibiri hanyuma ikintu cyaje kugaragara hano iva ni imitegurire y'iri rushanwa wabonaga ko abajyaga imbere bari kuvuga guhererekanya micro ni ibintu bitari nyine bo wabonaga bitanogeye ijisho byabaye ni nka kwa kundi bavuga ngo atongera kurimarana imyaka itatu ariko wenda ntabwo bari babikoze mu buryo bunogeye ugeranyije n'iki gihe turimo akajya kuri stage agafata micro yifashije ariko wabonaga nabo muri Miss Rwanda ibiteretse iraho ngaho bataza bagasatayizi niyo uyikozeho yego niyo wayikoragaho niyo wayikoragaho muri Miss Rwanda abahitaga baza bakongera bakayitera sanitizer ku buryo undi uri buze ari wikoresha imeze neza ariko hano ntabwo ariko byari bimeze muri Miss Supranational Rwanda wabonaga bari guhererekanya microphone bisanzwe na sanitizer twigeze tubona nta geste n'imwe yigeze ibaho ijyanye no kwirinda COVID muri ibi bihe turimo ariko nta kundi nyine byarabaye byararangiye twizere ko nta wanduye kandi nabo hari indi experience bagize kuko ntabwo biba byoroshye na cyane ko ari ubwa mbere ibintu nk'ibi ngibi biri kuba mu gihugu cyacu mu buryo butari busanzwe ni ibintu bitunguranye so cyorezo nyine kiratunguranye ariko cyatumye tubona twiga n'ibindi bintu ntabwo twari tuzi ko amarushanwa nk'aya ashobora kuba abantu batatendinze ngo baze bahurire ahantu hamwe yego hanyuma uyu mukobwa Anita azaserukira u Rwanda muri Miss Supranational International izabera muri Pologne nk'uko nabibabwiye mu mpera z'uyu mwaka wa 2021 kuba yegukanye iri kamba gusa ahita ahabwa miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda yego igisonga cya mbere kigahabwa 500,000 icya gatatu kigahabwa 300,000 y'amafaranga y'u Rwanda niko biba byifashe n'ibindi bihembo bigiye bitandukanye bagenda bahabwa bitewe n'abaterankunga baba bafite harimo amatelefone n'ibindi bigiye bitandukanye twizere ko rero Anita azaserukira u Rwanda neza hariya muri Pologne tumwifuriza amahirwe masane na ririya kamba ashobora kurizana kuko Miss Supranational ni rimwe mu marushanwa akomeye mpuzamahanga ntabwo twabihaga nyine umwanya munini ngo twumve ko ari ibintu bitangaje cyangwa se ari irushanwa ry'ubwiza riryagutse ariko ubu ngubu bimaze kugaragara ko umunyarwanda ashobora kujyayo akaba yazana iryo kamba akaba yaserukira igihugu nyine abantu bakamenya abandi ba Miss izo titles bitandukanye n'uko bari batwe tuzi Miss Rwanda ahubwo ntuzacinga kuri Google
Miss Rwanda watumubona irushanwa ry'ubwiza twari tumenyere mu Rwanda yari Miss Rwanda gusa none nuko azasanga umukobwa bari abagiye muri Miss Rwanda nibo bari guhabwa opportunity yo kugenda byo guseruka no mu yandi marushanwa yose ajyanye n'ubwiza kandi mu byukuri atari ko byari bikwiye wenda hari n'andi marushanwa ari kugenda za nka Miss Caria ugasanga n'umuntu kazi ni bya Miss Rwanda ariko urara nk'urugero nk'uyu mukobwa watwaye ikamba rya Miss Supranational yagiye muri Miss Rwanda aratsindwa. Yeah. Yari ari muri Miss Rwanda ari mu contestant ntiyagira amahirwe aratsindwa. Ahita avuga ati rero reka nyigira ahangaha. Ajya hano none abona amahirwe aramusekeye aratsinze. Ibi ni byiza kuko byatumye tumenya ko byaguye byafunguye amarembo ku bakobwa benshi kandi batandukanye biyaminiya mu bijyanye n'ubwiza. Reka tubifurize rero gukomeza gutera imbere n'uyu Anita Kate twizere ko azaserukira igihugu neza hariya muri Polonye. Hanyuma reka dukomereze showbiz trends ku yindi nkuru iri rushanwa hakurya y'amazi. Kureba kuruto. Irushanwa mbere y'uko tujya hakurya y'amazi. Uri kureba urutonde hariya ibintu bimeze neza ndabizi ntabwo byari byoroshye ariko reka tubanze dusoreze kuri iri rushanwa bivugwa ko rizatangwa uwa mbere azegukana miliyoni 50 byavugwaga ko uwa mbere yagombaga kubera ko yagombaga kuyafata Josi ku itariki 10 ubundi byagombaga kuba byaranarangiye ariko yishyura turege yafata hanyuma iryo hari indi rushanwa hari indi ni The Next Pop Star yitwa The Next Pop Star. Abantu mukurikirana hafi entertainment murabizi by'irushanwa mwagiye muryumva nasaga zagiye zadukamo n'inshuro ryagiye risubikwa n'ibiki n'ibintu birebire bakavamo bakajya muri cap bakavamo bakajyayo bakongera bakavamo ku buryo ukomeza tugatora ubwo ryaherukaga gusubikwa gusubukurwa gahunda yari hariko ejo hashize ku itariki ya 14 nibwo hagombaga gutoranywa umwe muri abo bahanzi muri kubona aho ngaho kuri screen nibo bageze kuri finale nibo bari guhatana kuri finale harimo Gisa Kinganzo Ish Kevin ndumva ari nabo bafite amazina azwi cyane abo bandi nabo nabo bahatanye bari mu irushanwa hanyuma habura amasaha kugira ngo finale ibe ngo bagire ikibazo cy'ibyuma babahagarikije gutanga miliyoni 50 aha nkaba nibaza aba bantu ko bari gukomeza gucenga abantu izi miliyoni 50 bazazitanga koko cyangwa bazazitanga mu magambo aho hantu nuko nyine ariyo mpamvu batanze nese mbona kuri ku rukuta rwabo rwa Twitter bandikaho ko bibaye bihagaritswe kubera ariko ikibazo cy'ibyuma cyatumye iki gitaramo cya igisoza aya marushanwa kitaba ntabwo ibaza ariko agaciro k'ayo mafaranga icyo gihe ibaza umwanya wose biri hafi kumara umwaka kuko ni ry'umwaka ushize wo mu kwatanga ni umwaka ushize abantu dukomeza dutora ati please aba bahanzi rero bagakomeza bakoresha niba posta ati mukomeze mutore uratora kuri kangaha kanaka naka wohereza ahangaha turagenda turatora amafaranga ubundi inshuro imwe ni amafaranga 35 ngaho bari abantu bose bari abantu twagiye dutora kuko nanjye ndi mu batoye ndabizi yari arimo umuntu mushyigikiye bose ndabashyigikiye abatoye bose ugatora abantu tugafata umwanya wacu amezi arenga ane buriya ni make hafi umwaka ariko gutoranya ntabwo byahise bitangira tugitora ukagera ku munsi wa nyuma ngo ibyuma byabuze kubera iki ibyuma mutabirebye mbere y'igihe tuvugishije ukuri tugiye muri reality urebye na performance zabo wenda ibyo sinzi ibyuma byapfuye ntabwo babuze ibindi bafata bakaba ari ibyo bakoresha Jacobi ntabwo waba ugiye gutanga miliyoni 50 ngo ubure soundi ya miliyoni reka tuvuge eshanu ngabarize ubura ugiye gutanga miliyoni 50 nanjye nicyo ndikwibaza irushanwa rigiye gutanga miliyoni 50 ni gute ribura soundi ya miliyoni eshanu reka tuvuge eshanu ni gute bishoboka bite kuri finali habura amasaha make abantu bose abarushanwa bari aho ngaho bahageze
abantu bose babategerejeho bavuga bati turaza kureba umuntu wegukana biriya bifaranga bakavuga ngo bipfuye kubera ibyo wenda bavuga izindi mpamvu bashyira ukuri hanze basobanurira uko byagenze ako ntibabeshye ibyo urabona aya mafaranga azatangwa njyewe rwose ntakubeshye nta kizere ntayo bazaba yaba uko mbibona ntabwo navuga ngo ntazatangwa ariko nanatangwa azaba yatanzwe bigoranye ntabwo azatangwa Jacobine hari ibintu bipfa bigoranye hari ibintu bipfa ukimbona bazaga baguraho make bakaba baresitika tuyogere tukomeze dutore tubone ko tuharazaboneka akuze miliyoni 50 Jacobine miliyoni 50 ndazumva kuko ntazo nzi turazumva ngo ugiye kuzitanga ubuze soundi ya miliyoni zinga ariko ibibazo k'ibintu byagombaga guca kuri televiziyo sibyo hari televiziyo imwe yagombaga kubicishaho live ngaho ibaze ntabwo njyewe wambwira ngo simbi dutegereze naraswitchinze mpita mbona hariho repeat zibyarangiye yayibaze kuko waba ugiye gutanga miliyoni 50 ukabura miliyoni 5 ubusa abantu bakoresheje bo bazabahemba iki nimba ari ibyo ngibyo nimba ari ikibazo cy'ibyuma bagize cyangwa se abantu bose bafite amasound muri iki gihugu kuki batiyambaje ba Jean Marie turabizi ko bafite ba Cobra ba Bubu turabizi ko bagira amasound n'abandi benshi bagiye batandukanye kuki batabiyambaje mudutabare mudutabare wenda tukamenya ko byakererewe bigatinda amasaha make ariko bikaba guhita basubika iki ni ikigaragaza ko rwose ntacyo mbijeje ntakundi gusa rero tuvuye mu Rwanda ibyo yari amakuru ya trendinze muri iyi weekend ariko muri iyi weekend n'ubundi ha trendinze ibindi tumaze iminsi cyangwa se imyaka twumva hashize imyaka 63 ibi bihembo bitangwa buri mwaka Grammy Award ibyo ni byo bihembo turi kuvuga bitangirwa ku mugabane wa Amerika ubu ngubu byatangiwe i Los Angeles muri stade ya Lakers ku bakunzi ba basket ibi ni nabyo bihembo bifatwa nka nimero ya mbere ku isi mu bihabwa abanyamuziki Yes, Grammy Award ni ifatwa kuko urumva byare bitanzwe ku nshuro ya 63 yego na gatatu urumva imyaka 63 ibihembo bitangwa na bindi bihembo ntekereza biri mu myaka 63 nibyo bifatwa nka nimero ya mbere noneho ikintu gikomeje gutuma ibi bihembo bigenda bigarukwaho cyane ubundi byatangiye bivugwamo ikibazo cy'irondaruhu yego kuko bigitangira rwose byafatwaga nk'iby'abazungu umwirabura rwose na mwirabura wabaga no watekerezaga ko ashobora kuba arimo nta n'uwatekerezaga ko ashobora kuba arimo nta n'umwirabura wahamagarwaga ngo perform byabaga ari iby'abazungu b'abazungu baririmba za njyana za ama country ama rock babandi tuba tutazi biyo muri Amerika nibo babaga bibereyemo ariko ubu ngubu uko imyaka yagiye yisunika ako nandwa ni cyane twumvaga Grammy okay ntabwo twumvaga ari ibintu bitu twumvaga atari ibintu bireba si ibintu byacu yes ariko muri iyi myaka yavuga navuga guhera nyuma ya 2012 guhera muri 2012 ugakomeza ukaza kugeza uyu munsi nibwo byatangiye kujya bizanwamo abirabura bagatumirwa bagaperforminga bakaba baba n'abanominize n'ibindi bigiye bitandukanye kugeza aho noneho twabonye ko n'abanyafurika batangiye kubyegukana abanyafurika bagatangira kwegukana ibihembo noneho si n'uduhembo ni ibihembo bikaze ibaze iyo ubona abanyanigeria babiri baserukiye afurika bakagenda bagakora ikintu gikaze hariya uyu ni umuhanzi witwa Damini Oguru ariko wabamaye ku izina rya Burnaboy Burnaboy akaba yaregukanye igihembo cyo mu cyiciro cya album nziza ku isi album nziza mpuzamahanga ati ibyo bihembo n'ubundi icyo yari atanyemo icyiciro cyitwaga the best global music album yego banza kumva iyo title ya ni title iremereye ibingibi ibi byahise bituma Wizkid na Burna Boy bahita bajya ku gasongero k'umuziki wa Afurika yego
ni ibintu byikoze automatically nabyo kuvuga ngo bari guhatana na kanaka yego bashobora kuba barwatana ariko Wizkid nawe akaba yatsindiye igihembo cy'indirimbo ya video ya video nziza indirimbo akaba yarakoranye na Beyonce yes ni indirimbo yakoranye na Beyonce itwa Brown Skin Girl ibi bihita bikira abatype imbere mu bahanzi bayoboye abandi muri muzika ya Afrika kugeza none kuko nta wundi tuzi wegukanye Grammy kandi Grammy nibyo bihembo bikomeye mu muziki ku isi kandi kinacyo kikaba ari niba ari nk'ikigereranyo cyangwa se comparison nziza hagati y'abanyabahanzi b'abanyafurika kwa kuntu nyine umuntu abashinze trap hano Afurika hari ukuntu ihagarariwe cyane rwose aba type nibo bari imbere hanyuma ikindi kintu cyabaye muri Grammy Awards byari bitanzwe mu ijoro ryakeye Beyonce yanditse amateka yo kuba umugore wa mbere umaze kwigwiza ibihembo byinshi yatwaye igihembo kimwe bihita byuzuza Grammy Awards 2028 atwaye bimugira umugore wa abari ibigwi bikomeye urumva none siko tekereza mu bihembo bimaze gutanga imyaka 63 sibyo ufitemo imyaka 23 wenda wewe byerukanye ushobora kubara wenda ko hari aho yagiye gukana bibiri cyangwa bitatu cyarimwe ariko iyo ukoze iyo bari gukora ijanisha ntabwo byo ubara ko buri mwaka byibuze yagiye atwara igihembo mu myaka 63 rero ukwibukana w'ibihembo 2028 aba ari statistique nziza niwe mugore wa mbere waciye aka gahigo ko kuba afite Grammy Awards nyinshi ni nyuma yuko yarayegukanye igihembo cy'indirimbo nziza ni indirimbo yakoze minsi ishize ivuga ku bagore babirabura yitwa Jacobi yandirimbo yitwa Black Parade yes ni Black Parade ndirimbo shyashya yashyize hanze mu minsi yashize ivuga ku butwari ibintu bya ku bwamikazi bw'abagore babirabura yes niyo ndirimbo yamuhesheje awadi Grammy Awards yes hanyuma yanatunguranye by the way Beyonce na Jay-Z batunguranye kuko bari bavuze ko batazabyitabira bavuze ati rwose ntago turimo bari bavuze ko batazitabira ibi bihembo itangwa ry'ibi bihembo abafana batangira guclaiminga ibiki n'ibiki ariko byarangiye batunguranye rwose bahita bigaragaza muri ibi bihembo hanyuma show busy trends twari tubafitiye za resort reka tugize amaso mu butumwa ubu ndabizi ibintu byo gutera ivi ibyo byakazi ati mu karere ka Rutsiro murenge ingwe yarari ubutumwa bwe turaza kubugeza ku bantu nyine babishinzwe ati ni family ruramira mu karere ka Kayonza thank you so much ati ni yashire rusumo gutera ivi nge numva atari ngombwa pe ni ngombwa ati ndabakurikiye hano ibweye ye mutere yambo ibweye numvaga hano kure harya ni mu kare kare simbizi narabwiye ngo ni ubweye ye nkumva nyine sinzi tubwire ibweye ni mu kare kare ati navugo ari ibyo kuri nanjye byambayeho ntago nzi ibyo yavugaga buriya ugerageza kwandika ubutumwa usobanura yego ati nitwa Ernestine ngewe mbona atari ngombwa gutera ivi kuko ushobora no kwambara impeta icumi ahere Ernestine icumi zose yataraje gutera WhatsApp atatiruta itera ngewe turi no kumaze ntago itemera ati ko batadutumira ngo n'abandi kuko ntago buraba buriya baza batumira ati turabakurikiye gatanu kuri gatanu dukunda amakuru muduha Imana ibahe umugisha urakoze cyane nawe ifuje kugereho nitwa Niyonshuti Samuel ndi mu isangano Gatsibo Gitoki Karubungo mumbwire ko muhanzi Emmy ko ntaheruka kumwumva amakuru ye Emmy nyuma yo gutera ivi yahise asubira muri Amerika yahise asubira muri Amerika ubu gitegerejwe nyine ni ubukwe ati ndi Gasabo ni sefu ndabakunda cyane amahoro nawe amahoro cyane sefu ninge sinatera ivi kabisa ni bizima
Ni Elize mbakurikiye nibereye Kigali ubundi si ngombwa gupfukamya erega urukundo ruri kurera ntabwo nsobanukiye ibintu wanditse ariko nyine numvise ko atari ngombwa gutera ibi ati mwaramutse neza nitwa Muhire iki izina ntabwo mbabariye rwose ati hano ku Ruyenzi ndabakurikiye 5/5 gusa njyewe ibijyanye no gutera ibi mbona atari ibintu bigayitse ari ibintu bigayitse cyane kuko umugabo ni umutware bisobanuye ko umukobwa ari we wakabaye apfukamira umutware akamwambika impeta si ibintu byo gupfukamira ubwo niko ubyumva ariko ntabwo wavuga ngo biragayitse igitekerezo cyawe wenda wowe uruvu utabikora ariko ntabwo wahita udeklara ngo biragayitse hanyuma ndatekereza ubutumwa ari ubwo ubutumwa n'abari kutwandikira ati ndabemera ndi kubareba nicecekeye universitere natwe twakubonye nizo wicecekeye yes murakoze cyane rero umwe mwese twabanye muri show busy trends uyu munsi kuwa mbere etienne rwose ari Musanze twizere ko icyumweru kigiye kumera fresh cyane udusuhuriza abantu bose muri kumwe aho I Musanze bari Ngororero bari Huye bari Muhanga bari I Musanze bari Nyamirama Rubavu harya ahantu tutavuze ni he ahantu tutavuze Iburengerazuba Iburengerazuba za Ngororero Kabaya Gicumbi ni Rusizi bajya batureba dufite n'abakunzi benshi b'I Rusizi hari mwese mukurikirana na BTN TV mwese muherereye turabashimira cyane ko muri abantu b'agaciro Show Busy Trends nakagaruka ku munsi w'ejo reka dushimire Jeff na Kapo badufashaga kuri technique hanyuma Show Busy Trends nakagaruka mukomeze mugire ku munsi w'ejo let's meet hano Satan ntuzasibe cyangwa ngo ukerererwe kutareba Show Busy Trends buri munsi ni uguhomba kandi guhomba iyo uhombye nanjye birambabaza rero reka tuzahurire ku munsi w'ejo